yavuga ngo havumwe nagiye mbona abantu biringira abandi muraka kwizeza ibitangaza muraka kugira ibintu kararubirota bwace mu gitondo akakubwira ati reka da ntago nigeze mbikubwira bakiringira ibintu byinshi ariko ndashaka nguhe icyo kwiringirwa gihoraho icyo kiringirwa rero ndashaka dusoma Bibiliya ijambo ry'Imana nidufasha kugira ngo wewe nanjye bidufashe turaza kureba abantu babiri umwe wiringira abantu ibyo asarura mu kwiringira abantu turareba n'undi nawe wiringira Imana ibyo asarura mu kwiringira Imana Yeremiya umuhanuzi mukuru n'umwe mu bahanuzi bakuru harimo Yesaya Yeremiya n'abandi Yeremiya rero mu bice 17 ku murongo waho wa gatanu ndaga gutangira ku murongo wa gatanu igice cya mbere turabona umuntu wiringira abantu undi jambo ko rivuga uku niko Uwiteka avuga ati havumwe umuntu wiringira undi muntu akishimira amaboko ye mu mutima we akimura Uwiteka urumva uku niko Uwiteka avuga havumwe umuntu wiringira undi muntu akishimira amaboko ye mu mutima we akimura Uwiteka havumwe umuvumo aha niho honyine Imana yavuze ngo havumwe muvandimwe ibintu byose wiringira atari Imana uburi mu muvumo Bibiliya yavuga ngo havumwe umuntu wiringira undi akishingikiriza amaboko y'undi ushobora kuba uziranye n'umuntu ukomeye ushobora kuba uziranye na ministri ushobora kuba uziranye n'abaperezida ushobora kuba uziranye n'abantu bakomeye ibyo bigatuma usinzira ibyo bigatuma ukomera ibyo bigatuma uhumva ko ari wowe uri ku isi ariko Bibiliya iravuga ngo uwo muntu umeze gutyo kuko yiwiringiye umuntu biba bivuze yuko uwo muntu ni wowe kubereye Imana hari abagore biringira abagabo babo niyo mpamvu usanga abagore kenshi bakubwira ati cyama umugabo wanjye akaza ugasanga ubuzima bwe imibereho ye ubuzima bwe bwose abagore benshi biringira ko abagabo ariwe bazabatanga niyo mpamvu usanga iyo mumaze imyaka umugabo ubwiye ati ariko se ubure mutupfuye nta n'inzu ufite ubu twabaho dute kubera iki kubera ko ubuzima bwe bushingiye ku mugabo we ubuzima bwe bushingiye ku mugabo we kandi bushingira ku byo umugabo yinjiza mu rugo nimba umugabo afite akazi keza nimba umugabo ari umustari nimba umugabo ari umukozi wa leta cyangwa arikorera ari umucuruzi ukomeye so akumva ko afite ubwoba aho umugabo atari ntago yabaho akumva ko afite ubwoba aho umugabo atari abana ntago bakwiga iri Imana irabyanga rimuka iravuga ngo havumwe umuntu wiringira undi ku murongo wa gatanu ngo uku niko Uwiteka avuga havumwe umuntu wiringira undi muntu akishimira amaboko ye mu mutima we akimura Uwiteka mu yandi magambo muvandimwe wanjye iyo wiringiye umuntu ni wowe ushize mu maboko yawe niwushize ubuzima bwawe ubushize amaboko yawe kandi mu by'ukuri uwo muntu ashobora gupfa uwo muntu ashobora kwimuka uwo muntu ashobora guhinduka iyo uri umukozi ukiringira fiyanse ashobora kuguhinduka iyo uri umukozi ukiringira akazi kawe bashobora kukwirukana Bibiliya yavuga ngo havumwe nagiye mbona abantu biringira abandi muraka kwizeza ibitangaza muraka kubwira ibintu kararubirota bwace mu gitondo akakubwira ati reka da ntago nigeze mbikubwira ndibuka njya gutegura ubukwe bwanjye nabibwiye nagiye kubibwira umuntu umwe arambwiye ati nta kibazo rwose nzagutwerera kandi nzagutwerera ikintu kitwa igitanda ikintu kitwa intebe ntuzabigure rwose nk'umushuti wawe nk'umuvandimwe wawe nk'umuntu tubanye igihe kirekire mu by'ukuri mfite abantu babikora kandi bizagenda neza ndabyiringira
ibyo natekerezaga bitewe n'igihe twabanaga ndabyiringira, niringira ko mu byo nzakora igitanda kabati n'intebe sinzabigira. Bigeze mu byumweru bibiri, ubukwe bushigaje ibyumweru bibiri, ndamusanga namubwira ati se bigeze hehe ko ntarabibona, inzu ko nayibonye nzakorera mu bukwe bigeze hehe? Uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye ati ariko warasaze. Njyewe nkubwira, urabona ibyo bintu uvuga njyewe nabishobora? Ati koko. Ati ahubwo inama nakugira, inama nakugira ni uko naguha amafaranga ukajya kuri radiyo ukababwira ko ubukwe bwawe busubitse. Ati si wowe wa mbere, urumva ko iyo nza kuba nari namwiringiye nari kwicara nyuma y'iminsi ingahe navuga ati ibintu birahari nzagenda mbifate. Ariko kuko nari narasomye iki cyanditswe, yego suko niringira abantu, yego suko nizera abantu, ndabyizera pe ibyo mbwiye ndabyizera. Ariko nshiraho akantu navuga ati birashoboka ko byahinduka kubera ko umuntu so biriya navuga ngo havamo umuntu wiringira undi, wiringira umuntu ufite inyama n'amaraso, wiringira umuntu wapfa, wiringira umuntu wahinduka. Murashobora kurara ari muzima bwacya mu gitondo agapfa, murashobora kurara mwavuganye ibintu mwacya mu gitondo agahinduka, murashobora kurara yakwijeje ibintu yagera mu rugo yabisangiza abo mu rugo bakamubwira ati ibi bintu nibishoboka. So umuntu rero ni umuntu, ariko Imana yacu yo ni Imana. Umva ingaruka rero z'uyu muntu wiringira undi. Gatandatu, azaba ameze nk'ukoreye mu butayu kandi cyiza ni cyiza ntazakibona. Ngo cyiza ni cyiza ni ikinyarwanda gikomeye, ariko ibintu byiza ni biza ntazabibona. Kubera iki? Yafashe imitekerereze ye n'ubwenge bwe abishyira ku bantu. Ngo icyiza ni cyiza ntabwo azakibona, ntabwo ari cyiza, ni cyiza. Ameze nk'inkokore iyo mu butayu kandi cyiza ni cyiza ntazakibona, ahubwo azatura ku gasi ko mu butayu mu gihugu cy'ubukuna kidatewemo. Urumva uyu muntu, uyu muntu ni wa muntu wiringiye undi ngo azatura ku gasi, asaba wenyine kuko wa muntu yiringiye yamuhindutse, kuko wa muntu yiringiye yamuhindutse. Ariko mwene data muvandimwe wowe uneza amatwi wowe undeba, ndagusaba ndaguha ibanga rikomeye, iryo ni ryo banga nabonye mu buzima bwanjye. Abo twari kumwe ubushize igihe nabahaga ubuhamya kuri TV, Kwizera Yesu TV, igihe nabahaga ubuhamya murabizi ibyo nababwiye. Ariko nta yindi ntwaro ingejeje aho ngeze ni ukwizera Imana, ni ukwiringira. Nubwo uyu munsi hari ibyo maze imyaka makumyabiri nsengera, hari amasezerano mfite, hari ibyo Imana yasezeranyije, rimwe na rimwe hari igihe wibwira ati ariko koko ni Imana cyangwa siyo. Ariko ndakubwiza ukuri mwene data, Zaburi y'ijana na makumyabiri na gatanu uvu ukuntu Dawudi yavuze, yaravuze ngo abiringiye Uwiteka, haleluya, ngo bameze nk'imisozi Siyoni. Urumva uyu muntu rero ngo icyiza ni cyiza ntazakibona, ibyiza nibiva ku Mana ntazakibona. Amasezerano y'Imana ni amanuka kuko yiringiye undi, kuko yishimakirije ku wundi. Hari abantu nizi bo muri famiye ikomeye cyane, nigeze kubwiriza umumama umwe arambwira ati njyewe iyo ujya kubwiriza musaza wanjye, kuko musaza we niwe mukuru wa famiye, niwe uvuga rikijyana. Aravuga ati cyama akakumva ati twese tugeze kuri 60% bamwumva, mu by'ukuri bose bahinduka. Tufite ubwoba bw'uko twahinduka tukava mu idini abamo tuze mu gakiza yatumerera nabi. Urumva ko uwo muntu ubuzima bwe ibyemezo bye ibitekerezo bye, kubera ko uwo muntu arakomeye afite ubushobozi, ni mukuru w'umuryango arakomeye cyane. Urumva mwene data, arakomeye uwo muntu mu by'ukuri, nanjye ndamuzi arakomeye, ni umunyamuryango arakomeye, afata icyemezo, yafashe icyemezo nta wundi muntu ugifata kuko arakomeye, yafashije abantu benshi cyane. Rero mwene data arambwira ati mu by'ukuri ibintu uvuga ndabyumva nabikunze, atari ko jya kwa musaza wanjye, musaza wanjye aramutse akijijwe twese twakijwa.
urumva ko uwo muntu aratuma atumva ijambo ry'Imana kubera musaza we, kandi buri muntu wese azahagarara mbere y'Imana ku giti cye. Ntabwo uzabwira Imana ati musaza wanjye, uribuka igihe Yesu yacaga umugani na Lazaro n'umutunzi, mutunzi akora ibyo ashaka ngo apfuye ngo Lazaro nawe arapfa ngo bagere mu ijuru, ngo umwe yari ari hakurya n'undi hari hakuno. Aramubwira ati ariko wamanutse ukajya kubwira bene wacu ko watubwiraga tukanga. Aramubwira ati ku isi hariyo abahanuzi nibatabumvira na kazi kabo. Rero mwene data urumva ko ngo uzaba nk'igiti kiri mu butayu, ababaye mu butayu murahazi, igiti kiri mu butayu ni cyera, igiti kiri mu butayu kigira ibibabi. Ariko reka tujye ku muntu wa kabiri, ku murongo wa karindwi. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, haleluya, hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azahwanya n'igiti. Mwibuke ko n'undi nawe yari igiti, wazahwanya n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu mugezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahora itoto, ntikizita ku mwaka wacanye n'amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. Yesu nashima cyane. Urumva hano aba ni abantu babiri, umwe ngo azahwanya n'igiti kiri mu butayu kiri mu nkoko, wa wundi wizera abantu, wa wundi wishingikiriza ku mafaranga ye, wa wundi wishingikiriza kuko azi, wa wundi wishingikiriza ku buhanuzi bwe, wa wundi wishingikiriza ko afite ibyubahiro. Ibyo byose bizashira muvandimwe, ariko ikintu kitazashira ni ukwiringira Uwiteka, ni ukwizera Uwiteka, ukamera nk'uko Dawudi yabivuze muri Zaburi ya 125 ku murongo wa mbere, avuga ngo abiringira Uwiteka bameze nk'imisozi Siyoni itabasha kunyeganyeza. Haleluya. Mu bice 20 avuga ngo bamwe biringira amagare, ibice 20 Zaburi ibice 20 ku murongo w'8 haravuga ngo bamwe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi, ariko twebweho tuziringira Uwiteka Imana yacu. Haleluya. Ndagusaba mwene data, ibyo wacamo byose, ubuzima wacamo byose, komeza wiringira Imana. Va ku bantu twiringiye abantu, twagize abantu batwizeza ibintu bitangaje, batwizeza ko bazahagara natwe mu murimo w'Imana. Hari uwanyijeje ko azanjyana kuri televiziyo anyishurira umwaka wose, hari uwanyijeje yuko azishurira abana Minervare dusanzwe dufasha, ariko ku munota wa nyuma byararangiye. Reka nsoze mubwira ati mwene data, hahirwa umuntu wiringira Uwiteka, komeza wiringira Imana. Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo iguhe umugisha, ikugirire neza, ukuboko kw'Imana kubane nawe. Murakoze cyane. Mwari kumwe na Pastor Rubangura. Imana ibahe umugisha. Ushaka kumbaza, ushaka kumpamagara, nimero zanjye ni 0788 41 86 0788 41 87 0728 41 86. Abari mu mahanga code ni na kamenyetso ko guteranya police base 50 250 ugakomeza nimero zanjye, akamenyetso ko guteranya 2 58 81 86 66. Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo iguhe umugisha. Shalom, shalom, shalom. Tuzahora ubutaha. Murakoze cyane.